Ibihe byiza kuri wowe wakanze subscribe aho uri hose ku isi, ukaba wumva ururimi rw'ikinyarwanda. Reka ngushimire cyane kandi nizere ko umeze neza aho uri hose. Nkwifurije isabato nziza abari ku isabato, kuko ikiganiro gikoze ku wa gatandatu ku isabato, kandi nkwifurije nawe icyumweru cyiza, umunsi mwiza w'icyumweru, igihe cyose rwose uri kukirebera umunsi mwiza. Nkwifurije umunsi mwiza. Nk'uko nabibabwiye kuri no shene yacu, kuri muyoboro wacu tubagezaho ibiganiro bitandukanye. Ibiganiro by'iyobokamana nibyo nkiri imbere cyane, kubera ko ubundi niwo murongo principal, ariko kandi nkanabagezaho n'ibiganiro bimwe na bimwe byagirira abantu akamaro cyangwa se byagufasha mu buzima, cyane cyane ku bantu bifuza kwimukira muri Canada. Ibyo rwose byo nzabishyiramo imbaraga cyane, nzabiha umwanya wanjye cyane, ndetse nzashaka n'abantu baba expert cyangwa se bafite ubuhamya bw'ibyo banyuzemo, badusangize. Niba nawe ufite ubuhamya bw'ibyo wanyuzemo ushaka kugira ngo bisangize abandi ayo makuru, nyamuneka ntuyimane, waduhamagara. Nimero yacu ndayishyiraho, hanyuma ubundi ufite ubuhamya, ufite icyo watwungura, ufite inama watugira, ubundi duhamagare utubwire. Hanyuma ikindi ngira ngo mbabwire uyu munsi, icyo nshaka kubagezaho uyu munsi, ndagira ngo mbagezeho ama etape atandukanye y'ubuhunzi, cyane cyane ku mpunzi ziri hanze ya Canada cyangwa se hanze y'ibihugu by'abazungu by'abanyaburayi, zifuza kubona icyo bita resettlement cyangwa se igihugu cya gatatu. Ibi ni ibintu bikomeye cyane, ni ibintu bikomeye cyane kubera ko ni ibintu abantu bagomba gusobanukirwa. Abantu benshi ntabwo babisobanukiwe. Umuntu arava mu gihugu ahunze cyangwa se igihugu ahunze, reka mvuge gutyo, nk'ubera tuvuye muri Kongo hari imirwano, hari intambara, umuntu akava muri Kongo akagera i Bugande, hanyuma cyangwa se mu Rwanda cyangwa se n'ahandi muri Kenya cyangwa Tanzania n'ahandi cyangwa i Burundi, hanyuma bakamuha igipapuro cyanditseho ngo asylum seeker. Icyo gipapuro akakiryamana umwaka umwe, ibiri, itatu, ine, donc yumva ngo nicyo gipapuro azagenderaho muri Amerika cyangwa se i Burayi cyangwa se muri Canada. Ndagira ngo rero uyu mwanya mbasobanurire ninde muntu mu by'ukuri, ninde muntu, ni iyihe mpunzi ifite amahirwe yo kubona resettlement cyangwa se igihugu cya gatatu. Mbahaye ikaze, mukane subscribe kandi iyi nkuru muyimenyesha n'abandi, mukore share kugira ngo abantu bose bamenye aya makuru, kuko ni amakuru y'ingenzi cyane cyane ku bantu banyura muri process z'ubuhunzi. So icya mbere ngira ngo manze nsobanure impunzi ninde. Ubundi impunzi ninde, impunzi ni iki? Mu magambo yacu y'ikinyarwanda, umuntu wese uvuye iwe agahunga cyangwa se kubera ari menase cyangwa se kubera ko afite ikintu gishobora kumutwarira ubuzima, akava iwe ku musozi we cyangwa se mu nzu ye akajya ahandi, bivuga ko ahunze. Siko bimeze, mwese siko mubizi. No kuvuga ngo umuntu, reka ntangire urugero rwenda rwo mu Rwanda. Mu Rwanda wenda icyana kandi igihe abantu bahungaga, iyo umuntu yavaga Ibyumba agahungira Nyacyonga cyangwa se akajya Nyacyonga, yitwaga ko ahunze, ko ari impunzi. Umuntu yava Nyacyonga yagera n'ahandi nyine aho ngaho mu gihugu cy'u Rwanda, nabwo agakomeza kwitwa ko ari impunzi. So ibyo rero ntabwo ari byo. Abo bantu ntabwo bitwa impunzi, abo bantu bitwa les déplacés cyangwa se abantu bavanwe mu byabo n'intambara, kuko nta muntu b'impunzi mu gihugu cye, ntabwo bibaho. Ndavuga ngo iyo uri mu gihugu cyawe, niba uri umukongomani ukaba waravuye Masisi ugahungira i Goma, cyangwa ukaba waravuye i Goma ugahungira i Bukavu, cyangwa ukaba waravuye i Bukavu ugahungira Uvira, cyangwa ukaba waravuye i Bukavu ugahungira Kinshasa cyangwa n'ahandi, ntabwo uri impunzi. Witwa donc umudeplace cyangwa se witwa umuntu wavanywe mu byawe n'intambara cyangwa se n'ibyorezo cyangwa se n'imitingito, cyangwa se n'umuriro, nk'umuriro umaze iminsi uri muri Amerika. Donc witwa umudeplace. Iyo uri mu gihugu cyawe ntabwo uba uri impunzi, ntabwo ushobora kwa applyinga ibyo bita statut y'ubuhunzi. Cyakora imiryango mpuzamahanga nka za HCR ndetse na za Croix Rouge, abo bantu zirabafasha, ariko zibafasha ntabwo zibafasha nk'impunzi, zibafasha ko nk'abantu nyine bahuye n'akaga, bahuye n'ibibazo, ariko bari mu gihugu cyabo. So aho rero uwo muntu ntabwo ashobora kubona igihugu cya gatatu, kuko aracyari mu gihugu cya mbere. Igihugu cya mbere ni igihugu wowe ukomokamo, ni igihugu ufitemo nationality. Niba uri umukongomani ukaba warahungiye muri Kongo, ntabwo urabona igihugu cya kabiri. Donc uracyari mu gihugu cyawe, nta mahirwe ufite kubona igihugu cya gatatu, bisaba ko ujya mu gihugu cya kabiri. Iyo movement yo kujya mu gihugu cya kabiri nayo niyo nshaka kubasobanurira, kuko niho process y'ubuhunzi cyangwa se gusaba ubuhungiro ibera. Iyo uvuye muri Kongo ukambuka umupaka ukajya mu Rwanda, ukambuka umupaka ukajya mu Rwanda. Iyo uvuye mu Rwanda ukambuka umupaka ukajya i Bugande,
iyo uvuye i Buganda ukambuka umupaka ukajya muri Kenya, iyo uvuye muri Tanzania ukambuka umupaka ukajya muri Sudani cyangwa se n'ahandi, icyo gihe nibwo uba utangiye kujya muri process y'ubuhungiro cyangwa se y'ubuhunzi. Iyo process rero yo kuba impunzi ibamo ama etape abiri, cyangwa se n'atatu, sibye ko imwe yo iri insignifiant cyane, ariko ibamo ama etape abiri akomeye cyane. Nkuko nabisobanuye ubushize, ibibera hano muri Canada ku muntu widekaraye hano muri Canada ni nabyo bibera mu bihugu byo muri Afurika cyangwa se abantu bari gusaba ubuhungiro. Niba uvuye muri Congo ukambuka umupaka ukaza mu Rwanda ukajya mu nkambi, so etape ikurikiyeho icyo gihe wiswe donc umuntu uri gusaba ubuhungiro, ntabwo uri impunzi, ntabwo uraba impunzi, ahubwo usaba ubuhungiro. Usaba donc utangira process yo gusaba ubuhungiro mu gihugu urimo. Mbibutse ko ubuhungiro butangwa n'igihugu, ntabwo butangwa na UN cyangwa se n'ikindi kintu cyangwa se n'indi miryango mpuzamahanga, oya. Iyo uri gusaba ubuhungiro mu gihugu, tuvuge uvuye muri Congo uje mu Rwanda cyangwa se uje i Bugande cyangwa se muri Kenya, iyo process yo gusaba ubuhungiro ubusaba igihugu nicyo cyemeza ko kiguhaye ubuhungiro. Niyo mpamvu bari abantu bose mubona bakoresha ama interview yo kugira ngo badetermine niba kuri impunzi, bari abantu n'abakozi ba government n'abakozi ba leta, nubwo wenda habarimo n'akaboko ka UN basupportinga agira gute, ariko ubundi bari abantu n'aba leta n'aba guverinoma. So iyo rero ugeze mu gihugu uri gusaba ubuhungiro, tuvuge uvuye muri Congo, niho hari intambara mu mbabare abari ntanga urugero, ugeze mu Rwanda utangiye process yo gusaba ubuhungiro, nivuga ngo leta y'u Rwanda irakwakira, ibanze gutuze ubundi ujye muri iyo process yo gusaba ubuhungiro. Process yo gusaba ubuhungiro yitwa asylum seeking, cyangwa se nyine uburi asylum seeker, wowe witwa asylum seeker, bagatanga n'igipapuro cyitwa asylum seeker. Nuvuga ngo wowe ukigaragaje igipapuro uri mutembera, bakavuga ati zana ibyangombwa byawe, ukerekana kimwe icyo gipapuro cyitwa asylum seeker, bivuze ngo uyu ni umuntu ukeneye protection, ukeneye kurindwa kubera ko arimo gusaba ubuhungiro. Sinzira baturi kubyumva ahangaha. Abantu benshi bajya bava mu bihugu byabo, hanyuma bagera mu bindi bihugu, bamara kubona asylum seeker bagatuza, bakumva ko donc birangiye, bakumva ko icyo gipapuro bafite nicyo kizabajyana mu mahanga, kizabaha resettlement, nicyo kizabajyana muri Amerika cyangwa se muri Australia cyangwa se Burayi n'ahandi. Ntabwo ari byo. Iyo uri asylum seeker ntabwo uri impunzi, ubu uri umuntu urimo gusaba ubuhungiro. Haba hakenewe indi etape ikomeye cyane, ni etape yitwa kudetermina status y'ubuhunzi, none donc kudetermina kuri impunzi, kukwemerera ubuhungiro. Uri umukongomani, urimo gusaba ubuhungiro mu Rwanda, iyo etape yitwa gusaba ubuhungiro no kubwemererwa, ukaba recognized refugee, donc ukaba impunzi iri reconi cyangwa se iri recognized cyangwa se yemewe n'amategeko mpuzamahanga. Icyo gihe rero uba ugeze kuri etape ikomeye cyane, nkuko nabivuze ni ama etape abiri. Etape ya mbere niyo gusaba, wenda iya gatatu nayo nayivuzeho, niyo kwinjira kwanza, kwambuka umupaka ugatangira gusaba ibyangombwa, gusaba asylum seeker. Iyo rero uri asylum seeker, ubwo ujya kuri etape yo kuba refugee. Iyo ubaye refugee uba uri reconi n'amategeko mpuzamahanga, uri protege, ndetse uzwi no muri Geneve, uri muri dokima za UN, za UNHCR, ko uri impunzi igihugu runaka cyahaye ubuhungiro kandi giprotege. So ibyo rero ni ibintu bikomeye cyane. Iyo etape irakomeye kubera ko iyo umaze kuba impunzi iri reconi, hari ibihugu bimwe na bimwe bitanga indangampunzi zimeze nk'irangamuntu, donc ari indangampunzi. Nko mu Rwanda bayita indangampunzi niba nibuka neza, muri Bugande bayita alien card niba ntibeshye, no muri Kenya bayita alien card. No kuvuga ngo ni refugee, ni ID refugee card, donc ni irangamuntu ariko y'impunzi. Ako karite rero gafite, iyo gafite ako karite uba uri umuntu rwose ukomeye cyane muri icyo gihugu, kuko uba ufite protection yuko uri impunzi yemewe n'amategeko, uba uri impunzi yemewe ku rwego mpuzamahanga. Ariko iyo ukiri mu gihugu cyawe ntabwo uri impunzi, iyo ukiri asylum seeker ntabwo uri impunzi. Ariko umaze kubona iyo status, bamwe bayita status, abandi bayita mandate, ntabwo nzi, donc bayita uburyo butandukanye. Iyo umaze kubona iyo status, umaze no kubona iyo rangampunzi cyangwa se iyo rangamuntu y'impunzi, uba umaze kuba impunzi yemewe n'amategeko. Aho rero niho
resettlement itangirira, aho niho itangirira, kuko utarabona iyo status y'ubuhunzi ntabwo ushobora kubona resettlement. Nyamuneka niba ufite asylum seeker ntabwo ushobora kubona resettlement, ariko iyo umaze kubona ubwo buhunzi cyangwa se umaze kubona iyo status nibwo resettlement uba ushobora kuyibona, kubera ko ibi bihugu nta gihugu cyakuzana. Okay, bishobora guterwa wenda n'impamvu runaka wenda za politike cyangwa se n'ibindi, nabyo naza kubivugaho, ariko ubundi iyo utarabona mandate, iyo utarabona irangampunzi, utaraba impunzi yemewe, ntabwo ushobora kubona resettlement. Navuze ibyo bitanga igihugu cya gatatu. Iyo igihugu cya mbere nicyo wavuyemo, igihugu cyawe ukomoka muri Congo. Igihugu cya kabiri ni igihugu uhungiyemo kigwaye ubuhungiro, aricyo cy'u Rwanda, bureka mfata urugero rw'u Rwanda cyangwa se Uganda cyangwa se Kenya. Hanyuma igihugu cya gatatu rero ni igihugu kivuga ngo okay, turabona ko uri muri Kenya, ariko turifuza ko uza mu gihugu cyacu. Ni ukuvuga leta ziba zifitanye amasezerano na UN n'iki byose, hanyuma bakaguha icyo bita resettlement. Resettlement rero ni etape abantu benshi bakunda, abantu benshi baba bifuza, impunzi nyinshi ziba ziyifuza, baranayitegereje benshi. Ibi ngibi nzanabiganiraho cyane cyane ikiganiro gikurikiyeho, ndaza kubabwira amahirwe cyangwa se impunzi zifite amahirwe yo kubona resettlement kurusha izindi. Mu kiganiro cyacu gikurikira ndaza kubibabwiraho ni izihe mpunzi zifite amahirwe yo kubona resettlement kurusha izindi, tubuze gucikwa. Hanyuma rero muri resettlement cyangwa se mu gihugu cya gatatu, iyo ubonye ayo mahirwe cyangwa se iyo ubonye baguhamagaye bakavuga ati aha ni muri resettlement, turifuza kuza gutangira ama process, yaba ari etape yindi nziza cyane ikomeye kandi abantu bose baba bifuza. Mbibutse ko kino kiganiro nagira ngo bagezeho ninde muntu wemerewe kubona resettlement. Ni umuntu umaze kubona status, umaze kubona irangampunzi. Igihe kishira hagati yo kubona irangampunzi cyangwa se kubona status cyangwa se kubona mandate no kubona resettlement kirahinduka. Biterwa n'iki. Cya mbere, burya mu mpunzi hari ibyo bita impunzi zifite emergency, donc impunzi zihutirwa, abantu bafite urgence, baba bari kuri emergency. Hakaba n'abandi baba batari kuri emergency. Impunzi ziba ziri kuri emergency cyane cyane ni impunzi za politike. Impunzi za politike, tuvuge umuntu ahunze muri Congo, wenda yari umudepite cyangwa yari minisitiri runaka, cyangwa se ashobora no guhunga i Bugande gahungira wenda mu Rwanda, cyangwa se agahungira muri Kenya, cyangwa se ashobora guhunga mu Rwanda agahungira muri Kenya cyangwa se Bugande cyangwa se n'ahandi. Izo mpunzi za politike akenshi zikunda kuba zifite emergency, zikunda guhita akenshi, ntago zitinda muri iyo process yo gushaka asylum seeker, gushaka mandate ndetse n'ibyo byose. Bien sûr ntago yabona resettlement uko yaba ameze kose, nubwo yaba yihutirwa, atarabona ikintu cyitwa mandate. Bashobora kubimukorera bikihuta kabisa, ariko akabibona. So impunzi rero za politike akenshi ziba zihutirwa. Hari n'izindi mpunzi nyine ziba zifite amakaya ya urgence, uburwayi ntago bukirimo kugeza uyu munsi, kubera ko bigaragara ko nk'wenda nk'abahungiye muri Kenya cyangwa se Bugande, bigaragara ko ubuvuzi bw'icyo gihugu barimo cya kabiri bwateye imbere cyane, ko n'ibihugu bindi byoherezayo abarwayi ngo bajye kwivurizayo. Ubu ngubu uburwayi ntago bakibwumva cyane, ariko impamvu za politike ni impamvu abantu benshi, donc ibihugu byinshi byumva, cyane cyane ko hari igihe hazamo ikintu cya diplomasi, kuvuga ngo okay, niba ndi umunyarwanda ahungiye Bugande, bakavuga ati muri diplomasi, uburyo u Rwanda rubanye n'Ubugande kugira ngo tutica umubano wacu, reka umuntu tumwohereza mu kindi gihugu agahita abona resettlement gutyo. Cyangwa se wenda hagati ya Kenya wenda, cyangwa se Kenya n'Ubugande, cyangwa Kenya na Tanzania. Hari nk'umudepite uretse guhungira muri Kenya mu gihe habaga amatora, byigeze guteza imvururu, hanyuma ahungira muri Kenya, ariko Kenya yahise imwohereza muri Canada mu gihe rwose kitarenze n'ukwezi. Kandi izo process zose zabaye, asylum seeker yabaye, yabaye asylum seeker, yabaye yasabye, yapplying cyangwa se yakoze interview ya determination, donc ya eligibility kugira ngo abone status, ndetse na resettlement, byose akabikora mu gihe gitoya bitewe na emergency afite. So iyo ni etape ya mbere, cyangwa se ni kategori ya mbere y'impunzi ziba zifite emergency. Hakaba n'izindi mpunzi rero ziba zidafite emergency, cyane cyane impunzi zahunze intambara. Tuvuge nkuko nakomeje gutanga urugero muri Congo, mwahunze intambara muri abantu basaga 100,000, muragenda mwese mwisanga mu Rwanda, cyangwa se mwisanga muri Kenya, cyangwa mwisanga i Bugande. Ni ukuvuga ngo kugira ngo mwese urebye mufite kesi imwe kandi muri abantu benshi, icyo gihe mwese muba mungana. So icyo gihe rero ntago waza ngo uvuge ngo mfite emergency oya, ahubwo ubu bafite uko babitondeka,
mu buryo bwabo ntago mbizi, nta formule nzi bakoresha, wenda waba yizi yazadusobanurira ko nta formule nzi bakoresha ngo bavuge ngo uyu nguyu aragenda uyu ntagenda uyu aragenda uyu ntagenda, cyane ko hari abagenda bakahamara igihe gitoya, imyaka 3 4 5, abandi bakamara imyaka 10 12 10 abandi ntibanagende. By the way, ikindi bivuze ko gusaba resettlement cyangwa se guhabwa resettlement ntago ari droit, ntago ari uburenganzira bwawe, oya, ahubwo ni favor. Niba nabita favor cyangwa se ntago ushaka kugenda ngo urekarame ngo kuki mutama resettlement, ntago bibaho. Ahubwo akenshi iyo birekaramye uranayibura, kubera ko iyo wasabye ubuhungiro mu gihugu runaka ukabubona ukabuhabwa, ikindi gihugu nicyo cyifuza kugutwara cyangwa se kugutanga, cyangwa se UN nyine yarebye akavuga uti uyu muntu mumujyane. Ntago rero kubona resettlement ari ihame, ushobora rwose no kwibura burundu ugatura aho ngaho ugakorera aho ngaho, akaba ari Imana iguhera umugisha. So reka mbashimire rero cyane, nkuko nabibabwiye mu kiganiro gikurikiraho ndababwira amahirwe yagaragaye, cyangwa se abantu bamwe na bamwe bifuza kubona resettlement. Donc ni amahirwe ahari, niba wujuje ibisabwa ushobora guhita rwose ugwa muri ayo mahirwe. Reka mbashimire cyane, mukomeze mukande subscribe, ndabakunda cyane, bye bye.